Ntabwo turi nda turi beach. Turi abantu basenkisa dukorera senkisa. Ndayanze imirimo mu muhanda ifite imodoka. Tumaze imyaka ibiri. Ayo mafaranga ari kuri konti. Baraza bakagufotora ngo hagara hano tugufotora akagufotora kohereza umushinga w'abazungu bikagaragara ko dukora kandi mu byukuri nta mafaranga bajya baduha. Bivuze ngo muragurishwa. Oya namakuru ufite. Iza komite ntabwo tuyishaka turashaka gutora indi komite. Urumva. Twe kibaducuruza no kubera. Aba ni bamwe mu bakora umwuga ufatwa nk'utemewe w'uburaya. Baterwa akazi n'uwakindangamirwa mu gasantere ka Nyacyonga mu murenge wa Jabana. Ho mu kagari ka Kamatamu. Kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo nyuma y'uko bishyize hamwe bagakora itsinda ryiswe ubuzima bwiza. Hakaza umuterankunga akabaha inkunga ya miliyoni 3 zigiye kubafasha kwiga imyuga. Bakaba bakwihangira umurimo bagatandukana n'izi ngeso ngo ariko komite ibareberera. Irangajwe imbere na Mukamana Jeannette. Bakaza gufata aya mafaranga kuri konti abanyamuryango batabizi. Bakajya kwiguriramo ishyamba ribabyarira inyungu ku giti cyabo. Tukaba dufite itsinda ryita ubuzima bwiza. Tukaba dufite umuntu ubidufashamo bita Mukamana Jeannette. Tukaba dufashwa n'umushinga bita AE uteye inkunga na Westside Dreams. Bakaba baduteye miliyoni 3 kuri konti. Bakaguramo ishyamba tutabivuganyeho nta nubwo tunabizi nibo baranareguza. Kugira ngo muturenganure nyine. Tukora umwuga w'uburaya turara mu muhanda baduteye inkunga bagira ngo tuve mu muhanda abana babona amashuri tubona mituweli turare mu nzu nk'abandi. Bariteranyije ari batatu umubitsi umwanditsi n'uwo muyobozi wacu baragenda barayabikuza bahamagara n'undi wundi bari kumwe ku gatabo barayabikuza bagenda bayaguramo ishyamba batigeze babitubwiraho na gatoya. Kuva twumva twifuza yuko mwadukora ubuvugizi mukaduka. Nk'abayobozi baduteye inkunga n'abazungu baraje tukakorera inama ahangaha hose tukagenda mu mafoto. Bakaba badufasha ayo mafaranga yacu akagaruka tukayakoresha. Uwo perezida w'itsinda ryacu tubamo niwe waje akabivuga gutyo. Tubambwiye se wajya ukanatwerekana iryo shyamba niba mwaranariguze mutabitubwiye ngo tuzabanza tubitekerezeho kandi ibyo ntabwo twabyumva twebwe. Mukeka ikishe inyuma yiba ari igiki? Ari ukuyarya bonyine bagashaka kuyarya kandi n'ubujura nyine bashaka kuyarya bonyine kandi twarayahawe twese. Uyu we ntatinya kuvuga ko yandujwe sida n'abagabo kandi nawe adashobora kugirira impuhwe igitsina gabo cyamugana bivuze ko atagize igikorwa ngo ababigishwe bahinduke. Abazahitanwa n'ubwandu bw'agakoko ka virusi itera sida bazagenda biyongera umunsi ku wundi. Baraducuruzanye neza niba umushingu niba tubona abaterankunga bakatwihera amafaranga bagashaka kuyarya bonyine umuntu akaza akagufotora ati reba umuntu dufite mugomba gutera inkunga bakamwohereza iyo foto ayo mafaranga yaduteye inkunga ntituyabone byose ni ibiki. Uriya ni indaya ariko nyine yaje gukurura amakuru ayashyira perezida w'itsinda ryacu waguze ishyamba atatubwiye. Twagiye ibwera mvura turahagarara ndavuga nitwa Nyiranzana Josiane nanduye mfite imyaka iyi n'iyi njyaye igicurizi n'izi abazungu barafotora umushinga urakomera hejuru yanjye ufite se yadanje yadanje ufata imiti se neza cyane ubu sigiye kuryamana n'umugabo byibura bamubwira uti nyamuneka batangiriye impuhwe ngiye ko batangiriye impuhwe wayinteye n'umugabo ntamuyangiriye nange uzaza gutyo nzamwemera. Mukamana Jeannette presidente w'iri tsinda ubuzima bwiza nawe ntahakana ko aya mafaranga bayabonye ariko avuga ko ngo bagiye kure y'itsinda ataribo bamenye ibijyanye n'igurwa ry'iri shyamba ngo kuko nabo ari umushinga babonaga ugomba kuba byarira inyungu. Amafaranga nibyo barayaduhaye turahangije turayagurizanye biba ngombwa ko itsinda bamwe barivamo bakanga kugaruka batubwira ko amafaranga agomba gukoreshwa ntagume kuri konti akajya akomeza akora muvoma. Twavuganye n'abari bahari birangiye banzura ko hari ahantu hari ishyamba twariguze miliyoni 1,200,000 ntago twanditseho amazina yacu ahubwo twanditse ko ari ko ishyamba turi buri itsinda. Ku murongo wa telefone twavuganye na Tuyishimiye Marie Claudine umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kamatamu avuga ko iyi nkunga koko yaje ariko kuba abagize komite barayiriye batabimenye agahera atanga inama kuri izi ndangamirwa agira ati kuyihabwa bayihabwa ndabizi kuko ku mushinga bazana ibaruwa barayimpaye ariko ikibazo cy'uko amafaranga yariwe ntacyo nzi ntabwo barakimbwira.
abagira inama yuko bazaza bakarega iyo komite tuzabafasha kubakemura ibibazo nk'uko dusanzwe tubafasha gukemura ibibazo. Iki kibazo ntabwo ari bwo bwa mbere kije mu itangazamakuru cy'indangamirwa z'ikirahamwe zigakora amakoperative zifite gahunda yo kuva muri izi ngeso zitari nziza, ariko ugasanga ngo badindizwa n'abakabaye babareberera ngo kuko inkunga zije zibafasha kuva muri izi ngeso mbi. Bamwe mu bayobozi bavuga ko babareberera ari bizi inkunga ziyiramo, ariyo mpamvu basaba ko inkunga yakagombye kujya inyuzwa mu nzego bwite za leta mu rwego rwo kuba babareberera bakava muri izi ngeso. Nabo bavuga ko bahuriramo n'ibibazo bitandukanye binashyira ubuzima bwabo mu kaga. BTN TV mu murenge wa Jaba naho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Uyu ni mutesire mutuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungu ukomeje gutabaza nyuma yaho umusaza watwawe n'inzego z'umutekano witwa Nsengiyumva Marike ubwize inzego z'umutekano zari ziri mu gikorwa cyo guhiga bamwe mu bajura bari bibyo muri aka gace, nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo uyu musaza ashobore kuba yafatwa twarwe nawe. Ho bari bari bibyo turage kamera zirabafata, zimaze kubafata baza bari kugukumba uwo babonye wese. Nene nagiye mu kazi najye gucaka ibiraka byo kumesa, nje rero abana barambira ati mama Marke bamujyanye bamujije iki ati nako nako tumize mbikurikirana kwa kabiri. Kwa kabiri barambira ati genda unyone ku isibo niba nacyafite uje kwa mudugudu use tukwandikire. Ndagenda mera ku isibo mera kwa ngeza kwa mudugudu bareba muri liste y'abajura bari bafite bafashe munuza muri liste bamuburamo. Ubuzemo rero ndagenda njyaho afungiye igikondo barambwira ati se bimeze ute. Ndagenda barambwira ati jya kuzana igipapuro cyo komando ndagifite. Ati wowe yagenda ushaka na badge y'akazi. Badge y'akazi ndayishaka nanoza nshaka umukoresha wawe ama badge y'akazi. Akomeza asaba ko yakagombye kuba yafashwe umusaza we akaba yarekurwa nk'uko agenda abisobanura. Ubwo rero nagiye na Kacyiru hamaze igihe yafashwe tariki enye hari kuwa mbere. Si hari kuwa mbere na tariki enye kugeza na n'ubu ngubu abana ishuri ntago ari njye ubishurira bafite umuterankunga ubishurira kuba umuterankunga bisaba kuba afite. Nanye nishoboye wenda mfite amakayi mfite inkweto zo kubambika kandi uwo nguwo n'ubi mfashamo. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace nabo bakomeza bagira icyo bavuga kuri iki kibazo, ndetse bakagaragaza yuko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi agashobora kuba yarekurwa ngo dore ko ubuzima bwa bashiki be bukomeje kugenda bugira harindimuka mu gihe ari we wari ubatunze. Icyo ubuyobozi bwakora ni uko bwarekura uyu musore kuko ntabwo ari umujura. Niwe wafashaga uyu muryango, niwe wishyuraga abana ishuri, niwe wishyuraga inzu. Ikindi barahangayitse cyane kuko batari kumubona, ubuzima babayeho ni bubi. Babayeho nabi koko, musaza wabo nibo babafashaga, bafite umwana ubana n'ubumuga, ubwo rero na hano kujya ni abaturanyi. Ikintu nakumva bakora ni uko bamufasha musaza wagatakaza akamufasha kuko niwe wabafashaga. Kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'akagari ka Nyakabungu ari we Hatungimana Claude, nawe yemeza ibyo uyu mukwabo wabaye muri aka gace, gusa agaragaza ko nk'ubuyobozi biteguye kuba bafasha rehema uyu musaza wagashobora kuba yarekurwa. Ntabwo icyangwa ari uko biruka mu itangazamakuru kandi nta serivisi tw'ubuvuzi ari buriya bigendamo, urumva agiye nk'ibyo ntabyumvi ntabwo bigeze abingezaho. Ni kwa birakorwa nk'ibisanzwe nyine yo gufata abantu bakeba ubujura, ashobora gufatwa koko yari yatinze gutaha cyangwa se yibereye mu zindi gahunda, ariko kubera umukwabu cyangwa se kubera n'amakuru abantu batanze ugasanga afashwe n'abajyanwa aho hantu. Ariko nyine uko bagusobanuye niko bigenda, iyo umuntu afungiye hariya bituruka mu isi akamusinyira ko n'umuturage asanzwe afite mu isi ye kandi ari ndakemwa nta bushobozi bamuziho, ibyo buryo akamusinyira akaza ku kagari akamuteraho kashe akayijyana gikonga akamufungura uwo muntu. Icyakorwa uwo muturage namugira inama akegera ubuyobozi ayegere mudugudu amwandikire, niba kuko nawe iyo bazi ko ari umujura koko ntabwo bamwandikira, cyangwa wamuha nimero yanjye akamuhamagara noneho nkamufasha kugira ngo abone uko abona ubwo ibyangombwa.
Ni kenshi na kenshi akomeje kugenda agaragara bamwe mu baturage bakomeje kugenda bagaragaza yuko abantu babo bakomeje kugenda batwarwa mu bigo by'igororamuco kandi mu gihe nta kibazo baba bafite mu bijyanye n'imyitwarire muri sosiyete nyarwanda. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo.